urusobe rw'ibiriho, urusobe rw'ibiriho. Igisubizo ukeneye ngo ubeho ubuzima butunganiwe, bukunejeje ndetse bwo hejuru kiri hafi yawe. Kurikirana ikiganiro urusobe rw'ibiriho, umenye uko ubaho ubuzima bwawe bwagenwe n'Imana ngo bube ubw'ubwiza n'icyubahiro binyuze mu ijambo ry'Imana. Haleluya, Imana yacu ishimwe cyane. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu cyiza cy'urusobe rw'ibiriho. Urusobe rw'ibiriho ni ijambo ry'Imana ryandikwa n'umushumba Chris, rikaba risohoka buri kwezi, ariko rikaba ririmo inyigisho ya buri munsi. Uyu munsi umushumba aratwigisha atubwira ngo umubano w'inkoramutima n'umwuka wera. Haleluya. Turasoma Abakorinto ba kabiri ibice 13 umurongo wa 14, haravuga hati: ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana n'umwuka wera bibane namwe mwese. Amahame shingiro yo kubaka umubano wihariye ndetse w'inkoramutima n'umwuka wera ni mu ijambo ry'Imana no gusenga. Ni ingenzi kumwiyegurira binyuze mu ijambo, kandi ugateza imbere umubano wawe nawe kubwo gusenga. Umubano wose utarimo kuganira urapfa, utitaye ku wayo, waba ari umubano w'ababyeyi n'abana babo, cyangwa umubano w'abashakanye, cyangwa abakorana akazi n'ibindi. Ku rundi ruhande, ibiganiro byiza bituma umubano ukura kandi ugakomera. Niba ushaka kugira umubano ukungahaye kurushaho n'umwuka wera, ukeneye gusabana nawe neza mu isengesho. Ni muzima kandi ugomba kubana nawe nk'umuntu muzima. Ongera usome icyanditswe cyacu gifungura, cyerekana ubwoko bw'umubano dukwiriye kugirana n'Umwami. Data ari mu ijuru na Yesu yagiye mu ijuru. Umwuka wera niwe wenyine uri hamwe natwe hano. Imana tuzi kandi tubana nayo uyu munsi ni umwuka wera. Atuma kubaho kw'Imana no kubaho kwa Yesu kuba uko kuri kuri wowe. Rero iga kumuvugisha. Niyo mpamvu kuvuga mu ndimi nabyo ari ingenzi. Jya uvuga mu ndimi kenshi. Intumwa Pawulo ni urugero rukomeye rw'umukristo n'umukozi w'Imana wahiriwe, kandi rimwe mu mabanga ye ryari ubusabane n'umwuka wera binyuze mu isengesho. Yaravuze ati: shimira Imana yuko mwese mbarusha kuvuga indimi zitamenyekana. Ibi wabisoma mu Bakorinto ba mbere ibice 14 umurongo wa 18. Niba Pawulo yarabonye ko ari ngombwa kuri we kuvuga mu ndimi cyane ku buryo yabashije kuvuga ko yavugaga mu ndimi kuruta ab'itorero ry'i Korinto bose, rero ugomba kwemera akamaro kabyo. Vuga mu ndimi buri munsi kandi kenshi, ndetse wubaka umubano ukomeye n'umwuka wera. Imana ishimwe cyane. Reka dufatanyirize hamwe gusengera isengesho. Ndasenga nawe usubiremo uti: Data mwiza, ndagushimira impano y'umwuka wera. Menye kubaho kwe mu buzima bwanjye, kandi niyeguriye byuzuye kuyoborwa nawe. Uko nsabana nawe, umwuka wanjye urubakwa, ugakomera, ndetse ngashobozwa kubaho mu ntsinzi buri munsi, mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Mu gucengerera ijambo turasoma Abakorinto ba mbere ibice 14 umurongo wa 2. Turasoma Abaroma ibice 8 umurongo wa 26. Twongere dusome Yohana ibice 14 umurongo wa 16 n'umurongo wa 17. Imana ishimwe cyane. Koko umubano w'inkoramutima wose utangirira mu biganiro. Haleluya. Nuko rero umwuka wera nawe niwe twahawe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo uwo mwuka naza azabigisha byose, azabibutsa byose. Haleluya. Uyu rero niwe twahawe, niwe nshuti, niwe nkoramutima, niwe ubana natwe. Ndetse ijambo ry'Imana riravuga ngo turi urusengero rw'umwuka wera. Nuvuga ngo uyu muntu rero, uyu mwuka wera adutuyemo ari Imana kugira ngo tubashe gusabana nawe. Nuko ndabingingira rero kwitoza gusabana n'umwuka wera mu isengesho. Hanyuma niba warahawe cyangwa niba ufite cyangwa niba ukoresha,
kuvuga mu ndimi nk'ikimenyetso cy'uko wuzuye umwuka wera, ndagukangurira kubikoresha kenshi, kubikuza muri wowe, kubyagura muri wowe, kuko nzi neza ko nubikora bizazana impinduka zidasanzwe, kandi nibwo buryo bwihuta bwo kuzana imbaraga, ndetse nibwo buryo bwihuta bwo gusabana n'umwuka wera, ndetse no gusabana n'Imana muri rusange. Imana ishimwe cyane. Muri umugisha cyane ubwo mubikora, ariko kandi ibyo ntiwabikora utari wakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Niba urimo kunyumva ukaba utarakira uwo mwami, ndagukangurira gusenga iri sengesho rigiye gukurikiraho, kugira ngo ubashe kumwakira, maze numara kumwakira ubashe gusabana nawe buri munsi, buri gihe, aho uri hose, mu byo urimo byose uzabona impinduka zivuye kuri uwo mwami ugutuyemo. Murakoze cyane, muri umugisha ubwo mubikora, naho ubutaha. Oh haleluya! Ndizera ntashidikanya ko wahawe umugisha n'iyi nyigisho, ndetse ukaba unumva wifuza cyane kwegera Imana no kubaho mu migisha yayo. Ariko mwene data, ibyo ntibyashoboka utabanje kwegurira Imana ubuzima bwawe ngo ikuyobore. Haleluya! Niba wumva ari wowe Imana iri kuvugisha binyuze mu ijwi ryanjye, sengana nanjye iri sengesho, usubiramo aya magambo uti: Mwami Imana, ndaje mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ryawe riravuga riti, umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa. Mu Byakozwe n'Intumwa ibice 2 umurongo wa 21. Ndasaba Yesu ngo aze mu mutima wanjye, abe umwami w'ubuzima bwanjye. Nakiriye ubugingo buhoraho mu mwuka wanjye, kandi nk'uko Abaroma ibice 10 umurongo wa 9 havuga ngo niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Natuye ko nkijijwe, natuye ko mvutse ubwa kabiri, ndi umwana w'Imana. Ubu mfite Kristo utuye muri jye, kandi uri muri jye aruta uri mu b'isi. Ubu ndagendera mu gusobanukirwa ubuzima bwanjye bushya muri Kristo Yesu. Haleluya! Amen, amen, amen. Nezerwa cyane mwene data, ubu ubaye umwana w'Imana, kugira ngo wakire ibisobanuro birenzeho ku buryo wakura nk'umukristo, cyangwa niba wifuza gusengerwa by'umwihariko, mwahamagara kuri 07 9 4 000 91. Ndasubiramo: 07 9 4 000 91. Imana ibaho umugisha, naho ubutaha. See